Ni ukuri ibi bintu bya morals, bya morality y'Abanyarwanda, ahantu tugeze ubu ngubu, ngo turashaka kwigana abazungu, turashaka gukora nk'ibyabo, nabo ubwabo byabananiye. Icyizere rero dufite ubu ngubu tugifite cyane mu bagore, kugira ngo bareverse, bahindure imyitwarire y'umuryango nyarwanda uyu munsi. Iyi message ni message ikomeye, ni ukuri, ngira ngo kandi twese twumve uburemere bwayo. Ngo wigana ingendo y'undi ukagira ute? Ugatagataga. Ni umugani w'Ikinyarwanda. Ushaka kwigira umuzungu, ntuzaba we. D'abord, haba inyuma ku ruhu, haba n'imbere mu mutima, ntabwo uzaba we. Kandi ibyo umwigana ntabwo ari bivuga nécessairement ko ari indangagaciro ziruta izawe wowe ufite. Dufite indangagaciro zacu nk'Abanyarwanda zirengera umuryango, zikawumenya, zikawuporoteja, hanyuma kugira ngo uzazisimbuze rero za zindi zaje zivuga ngo ni uburenganzira, ngo nitwara nk'uko mbishatse, ni uburenganzira bwanjye, umubiri wanjye ndi buwukoreshe uko nshatse, ugapfumagura ngaho hehe, ugiye kuhavuga, noneho ukumva ko aribwo wabaye umuntu, wabaye igitangaza. Ibyo bintu urubyiruko rwose tubabarire, ababyumva babivemo, babireke, basubize agatima impembero, bamenye ko ari Abanyarwanda dufite indangagaciro tugenderaho. Nta na rimwe tuzakora ibyo abazungu nuko ariko babishaka. Twebwe turi mu gihugu cyacu, turashaka kubaka igihugu cyacu uko tubishaka, ntabwo tugomba kubikora nk'uko abandi babikora. Iki ni ikintu gikomeye. Iyi myitwarire n'imico isigaye yaraje, abantu bashingira ngo ku byo babona hanze, nta na rimwe tuzaba nk'abariya tubibona. Bo birababereye mu ruhande rwabo, ariko twebwe biratwicira umuryango, biratwicira igihugu. Ntabwo bikwiye, ntibishoboka ko twafata biriya bintu ngo tubisimbuze ibyacu bya gihanga, bya gakondo, byatubeshejeho ababyeyi bacu, abasogokuruza, byatumye bubaka u Rwanda kugera aho rugera runatinywa n'amahanga. Nta kindi kintu twabishingiyeho, twabishingiye ku ndangagaciro ziranga Abanyarwanda. Urubyiruko rero rukwiye kubimenya, kuko uko bakwigana abazungu kose, ibyo bajyamo, bakwishoramo, noneho no muri ya mikorere n'imibereho, ntabwo bizabagira Abanyarwanda kurushaho, ahubwo bizadusenyera igihugu. Nta kindi kintu numva navuga. Murarinzwe, murarinzwe, ntimugire ikibazo. Ntabwo byatworohera twebwe turi imbere mu gihugu twiraye, kuko icyangiza umutekano se wagize ngo ni iki? Ni uguhera ku muntu woneshereje undi, bikabyara kwijundikana, abantu ntibongere kuvugana, noneho tugasigara turebana nk'abanzi, nk'aho twakarebanye nk'abantu turi mu gihugu. D'abord tuzi neza aka karere turimo n'ibibazo bihari, ariko dushyize hamwe kugira ngo tubanze dutunganye aho turi. Noneho nituhatunganya, Umunyarwanda utari ku nkeke azabasha kwiteza imbere. Ariko Umunyarwanda uri ku nkeke kandi azi ko no muri aka gace turimo harimo imidugararo hirya no hino, azarushaho guta noneho icyizere cyo kubaho. Nicyo rero niyo message natangaga, ngo tumenye ko nubwo igihugu cyacu kirinzwe, tukaba ntacyo twikanga, nta n'icyadukoraho. Abasore nkamwe bakunda kuvuga ngo turadadira. Niyo twadadira, ariko mu gihugu aho turi n'aho dutuye ku misozi yacu, abantu batabanye neza, ntabwo kwa kudadira kwamara kabiri. Ni ibyo rero, ubutumwa ni ubwo. Igihugu cyacu kirarinzwe, dufite umutekano, ariko tumenye natwe aho turi ko bitureba, ko uwo mudendezo turimo uterwa n'uburyo tunabanye natwe hagati yacu. Avuze ko ngo abakobwa bakwirongoza amacupa. Wenda reka tubivuge nk'uko babivuze, kandi na perezida icyo kintu yakivuzeho, ngo urubyiruko rukwitwara nabi, ngo bigaragara ko rufite ikibazo mu mutwe, ngo mu mutwe nta kirimo. Ibyo bintu murabikumira mute? Icya mbere tugiye gukora kugira ngo tubikumire, icya mbere hawe ubujyanama n'ubukangurambaga. Nkatwe tuba tugize amahirwe yo gutorwa, ni ngombwa ngo tugere hasi, atari ugutorwa kugira ngo ugende wicare wumve ko watowe gusa. Ni ugusanga abo dutorewe ngo tubayobore, kugira ngo tuganire, dushaka icyaduteza imbere aho dushaka icyaduha isura mbi. Icyo turaharanira ni ukugira ngo biriya byose, isura bari kutubonamo nk'urubyiruko, turarwanya ibiyobyabwenge, kuko nibyo bya mbere bituma dupfa mu mutwe, bigatuma dukora ibitateganijwe, ibitari byiza. Icya mbere turarwanya ibituyobya ubwenge, turangiza tujye inama, turebe icyaduteza imbere. Urumva, niba twebwe dukoresha ibiyobyabwenge, nibyo bidutera gukora, tukirirwa nyine duhugiye mu ibyo bikozasoni. Nyine bidahesheje agaciro umwari w'u Rwanda cyangwa se urubyiruko rw'u Rwanda. Rero nitubivamo, bizatuma mu mutwe wacu duhora dutekereza ku iterambere, ku cyaduteza imbere, ku cyatujyana imbere. Murakoze cyane. Murakoze.